uravuze uti warongwe umuntu arwaye se eh none rero maze kumurungura arita imana ariko azize sita none rero nagiye kwipimisha kuri centre de santé y'Ikondo bambwira ko amaraso yanjye ari mazima ndababwira se ko nongo umuntu agapfa yishwe na sita kuki mu ngo amaraso yanjye ari mazima ubundi muzima samples kandi kandi namujye muri kwa muganga arwaye sita none se ubu uririnda se kwamenye kuri muzima nkaje agakingiza n'ubundi agafite hano kwereka kazamira tukabereke biba urugero rwo gukorera aho ngaho reba neza sankari no mu ikofi reba neza nta muntu agafite hano ngo akame nka muhemuze yakabuze ariko ntacyo nakomeza kari mu ipantaro nari nambaye nimugoroba ariko rero ubungubu hari n'undi mugore duturanye umbwira ngo utaza umugabo yishwe na sida noneho akambwira ngo ugenze gusonga umugabo we n'inshuti yawe ngo uze gutera akabirusa we n'abana ushaka kujya mutima ukarya ariko namwe se nje nije nkabikora ntabwo uteye inda cyangwa kwanera sida ngo ni ukuri ntayo mfite najya kujya umutima ukarya umutima ukarya narifashe nibyo muze uti najya nkunda kubikana ubwo ngubwo hari igihe mbona agafaranga nabona agafaranga nkamugura nk'agacupa noneho hari igihe ejo bundi yambwiye ngo wangurire ngo kwa pirimusi nari mushiki wanjye uri ugamba yanyohereje udufaranga ibihumbi makumyabiri nanjye ndamubwira inese ntigurira kwa pirimusi uramufateho ngo hari ikibazo se ngo ko ngifite hari ikibazo umutima ukari hagira ubwoba none se muze ubona se ibyo bintu nyuma yo kumenya ko umuntu warongoye yishwe na sida nawe ugahita ufata umwanya ingamba zo kwifata no gukoresha agakingirizo hari abana n'ubu b'urubyiruko banatinya kugendana n'ako gakingirizo no kuba yakagura bikaba ikibazo ubagiriye ihe inama inama nabagira yewe nk'abana bafite imyaka 18 cyangwa 20 kugira ngo utete umwana utari munsi hejuru y'imyaka 20 uba ukoze ikosa inama nabagira ni ukwifata cyangwa bagakoresha agakingirizo nanjye w'umusaza ndagakoresha ndagakoresha no kubona ko ibagiye ipantaro nayo inambaye ejo ariko ubundi byo sinjya kuba abagore ndabakunda nk'ubwo abagore nashoboye kuryamana nabo mfite imyaka 56 abo nibuka ni nka 90 n'5 ariko muzaba ubwo ntubeshya navuze susani deyi nanika 6-2 simba beshya ni ukuri kw'imana hari n'abakobwa binateye na sena barongora ariko mfite n'abana ntazi iyo bari nararongoraga cyane nakundaga abakobwa cyane ariko ubungubu nsigaye ndeba nkumva sinanayitereta ariko rero inzoga nitera byose iyo nkweye kano ukadirya ubona ndi kunywa bituma wicaranye n'umukobwa bituma umukeneye ukaba wamutereta ukumva uramwivuza kandi mbwa n'umusaza ndakora rwose ndumupfuze ndabarongora ni ukuri uri umupfubuzi ndabapfubura rwose ariko muzaba ugira imbaraga ko ndamaraze oya ntabwo nafata umuntu uri munsi y'imyaka 22 shaka igice cy'utungana gifite nka 35 ubwo rero murakoze ariko muze ubundi ko hari n'ikintu bashishikariza abantu no kwisiramura ko nabyo hari ikintu bifasha mu kwirinda sida ibyo bintu byo abagabo barabyitabira buri ntabwo babyitabira nanjye barabimbwiye ngo njye kwisiramura nabonye umuntu wisiramuye yambaye ikanzu ibyumweru bibiri ngira ubwoba uri umukafiri bivuze ko wapfa ubu ndi umukafiri rwose nakubwiye ubu se wabikora nabitinya ariko noneho rero ubwo mugihe inama nakwisiramuza ariko rero kurwara ukambara ikanzu ibyumweru bibiri mbona ari binini cyane naho ubundi kurongora ndarongora n'ubu ejo bundi hari umugore narongoye
Ndavuga nishaka nzapfa. Ariko numva uburyohe ko bumeze. Urakoze cyane. Okay.